turi mu bihe bigoye ibihe rero bibwirwa ni ibisatiri si yose ntago ari mu Rwanda honyine nuvuga ngo turi mu bihe bigoye afite ibicaniro by'abasatanike rudafite n'isengero zabo ariko zimaze gutangira hari isengero eshatu zaba bagabo Ok, harimo rw'abatinganye ku rw'abandi rw'abasatanika harimo nk'uruba nk'ururi hanoza si dushobora guhanura ntibatwumve ariko ntibabe banashyikiraho umurimo w'Imana ariko bano bantu bakora ibyaba n'abasambanye bakayaba ako uzi kuba umuntu ari bugusambanye kandi ukanamwiherana n'ibyo gusambanisha Sodomu ni Gomora bari vanze bose bayobowe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bose byaha Nose urusengero rwa Satani rwavuze eshatu zaje zikora zite Babose uzasoza bahunga bajya Kenya bajya Uganda bajya basoze bahunze leta kandi ngabo hano ikabuga yambwiye uburyo yahuye n'aba Freemason and then ibasa n'abamuyo asa n'ubakorana nabo mu buryo bwo gusenga baza no kumwinjira bagera mu rugo birangira bamutandukanyije n'umugore ntiyagenda ahubwo umwe akajya mu cyumba cye n'undi ki umva neza neza idini rya Satani ryatangiye kera mu Rwanda icicaro cyabo gikuru kiri hano za ati abahungu imyaka 10 na 10 kugera kuri 28 ati abahungu rwose mwitonde cyane n'ababyeyi banyu mwitonde Ya urakoze cyane ahubwo uributsika ni byiza yo wahanuye ibintu mani bagucishijemo kugira ngo bivuge keshi bari ari imbuzi kugira ngo uburire urubyiruko mu byukuri mani impiri yerekwa yanyerekaga ko harimo ikibazo ku mwana imyaka aba bana b'imyaka 18 hari uburyo umwihishwa atari ko ndatanga ati ibintu mu Burundi leta ndayishimiye irabigenza gutya na gutya na gutya tarukuntu wabajyana bakabasinyisha bakakora gutyo ati bundi nabwo ati ubona ari abana bumva bageze mu gihe bumva ko bazatungwa n'iby'imiryango yabo yakoreye mu byukuri umwana w'umuhungu w'imyaka 15 niri ni nako n'umunani amaze kuba umusore imana rero imubona micyubahiro kandi Satani ashaka kumukoresha uriya ni umunyembaraga niyo abantu barokrita bajya mu gisirikare bafata abo ngabo bakajya kurwanira igihugu abakiri umusore Satani nawe arashaka kubafata kugira ngo abagire ingabo ze bamukorere ko baracyafite imbaraga rero nicyo Imana yashaka kugira ngo wowe umufite umusenge nkuko n'ubito turi mu masengesho tuba tumuse dusenga ndetse vuba ahangaha turajya dusoza amasengesho nanone icyo kintu cyo kiri tuzasengera Reka nizere ko mumeze neza nizere ko muri amahoro nta kibazo na kimwe gihari abatameze neza mwihangane kandi mukomere kuri screen zacu turi kumwe na pasteri reka noneho dutangire dusenga nka kino kiganiro tugiyemo kugira ngo kwanze nuko bitari bisanzwe mu dusengera Imana nta kibazo mana data wa twese tunge ugaruka imbere yawe turakwiragije muri iki gitondo aho bukeye ndetse naho bwije kugira ngo utube hafi uturinde udushoboze turwane intambara zose duhura nazo ibitero byose by'isi umwijima utubere umucyo kuko iteka Imana ahuri ibintu byose bimera neza urakoze rero habwe icyubahiro muri byose isi yose nibiyuzuye n'ibyawe kandi wowe bitegeka uduha ubutware bwo kubasha gutegeka imbaraga mbi imyuka mibi n'imbaraga z'abadayimoni zose tuzitegekere mu butware bwawe n'ubushobozi bwawe tuseye tuzeye mu izina rya Yesu amen amen koze cyane murakoze namwe turashima Imana mbere nyine nkiri umwana nk'iyo nakureyaga mu mutwe natanga mvuga ati mbega umukecuru mana yanjye nyine se ryo hari icyo nanenze nyine ko umuntu ashobora n'umwana mutoya imyaka nka 20-10 abafitimenya yuko ari imvizi ishobora kuza nyine iyi ni decoration y'Imana ubona biza ntunabimenye gusa zibaye nyinshi ziraryana nzira kurya rwose nagiraga umwanga nifuza ko zaza nyinshi wagiye heze cyangwa utera kanta oya kumbona umusatsi wirabara gabo muri iyi minsi biharaje gutera kanta bivuze kanta natera kanta byagenda
ntago mbize ariko mba mbona benshi gushyingirwa se ni iki wagera kuri uru gushyingirwa se ukajya gutera kanta ntaba yarakwemeye ko nanjye ndi kwibaza ikintu cyaba cyane gutera kanta no ubwibone bwateye muri ibi bishye umusatsi uri umukara ntago uramenya gushyiramo se akoroshya nk'abandi hari abagabo duhurira muri salo kana kiyogoshesha agatera kanta agashyiramo akantu koroshya umusatsi haba ujya ubona se no mu bwanwa agatera mu kantu nta nicyo binamaze nacyo bisobanuye naho imvi ubona ziza ntumenya gusa ureba ujya kwireba ugasanga zaje ari nyinshi cyagusetsa ko mu muryango n'abo tuvukana abakuru badafite nk'izi ntazo bafite twese turi abana wabonaga umuntu ufite imvi ukabona n'umukecuru ariko niba ari indyo turya niba ari ibibazo abadukurikira ngo babonye cyane iryinyo ryavuyemo ni amarembo ayo ni amarembo y'inka y'umugisha ahubwo ukuzeho ariko n'ubundi wakize ukiri mutoya aho utakize se ni hehe icyo ni cyo kintu cy'ingenzi rero ufite kunyurwa nta mujinya uhora wishimye rwose numva udakize ariko hari umuntu ufite ibya mirenge ari kurara nabi ababyibeshyaho wenda umuntu wishima kandi n'umuntu mubi mwiza nkaba n'umuntu mubi ububi bwawe bushingiye ububi bwawe bushingiye nyereka nk'igihe wabaye mubi ukuntu bumeze nyine mubi nyine mbwira nyine umbwira nyine ubutimba ndeba gutya mba mvuga gutya mba ibintu byose ndabimena ubigenza ute icyo ni cya kamere cyawe cy'umujinya gufata umwanzuro se ni bibi mu buryo bukakaye ya buryo umuntu w'umugabo imana iratubwira ngo imana itinda kurakara inyembabazi ariko itinda kurakara ariko irakaye fata umwanzuro kuba waba watinda cya mbere kuba udahubuka ni ingenzi hanyuma kugera ku rwego rwo gufata umwanzuro umugabo n'ufata umwanzuro ubaye udafata umwanzuro umugore aza wugufatira hari ikibazo ubundi ari ikibi ni uko byakunaniye ariko bitakunaniye murahuza mugahuza inama ukazana igitekerezo akazana igitekerezo mugashyira hamwe ariko umugabo utagira umwanzuro umugore w'umufatira kandi umwanzuro w'umugore nyine aba ari umwanzuro umwanzuro w'umugore yuje kuba twita ko batafashe umwanzuro abandi bakaba bafatira muri sosiyete ntago bigaragara neza yego ko umugore yagufatiye umwanzuro ashobora kwaka ijambo uri mu bandi bagabo akakuvugiramo kumwe asanzwe akuvugiramo n'ubundi akuvugiramo rero gufata ibyemezo nk'umugabo ntago ari bibi mu byumva badukurikiye babumva ko uhora useka bakumva nyine ko banakurira oya noneze mu rugo hano nsekana n'abantu ujye usanga dusekana kumfata inkoni nk'abarambika mpereye ku mukuru w'inkumi w'amabere mfata inkoni nkamukubita hari igihe cyo kwica nkaganira na hari n'igihe cyo gukubita nkabakubita hari n'abo ndyamisha umuto nawe akaryama atazi icyo bagiye gukubitwa kafata inkoni ubwo nawe mpita njyaniranye nkakubita nagakubita kakishyo ngugatongana umwe nkavuye ku ishuri nkamubwiye waryamye agashimagura akabona ubutaha ntabwo babyongera ngo kubita umwana niba umwiringira rero umugabo afata ibyemezo udakubita sinemera urwana ariko gufata icyemezo by'agaciro umugabo ufata icyemezo hari bitamuvogera hari bitavogera ubuzima bwe atavugira urugo rwe ari ukuntu yubaka imfatiro ze mu ijambo ry'Imana bavuga ngo ubwoko bw'Imana buzagarukaho bwubakwe kandi buzabwubakitse umurimo w'Imana ugarukwe mu Rwanda wongere wubakikwe cyangwa ubona uko umeze bihagije
ntago ukomeza bihagije ariko turi mu rugendo buri ibintu by'Imana ni ibintu by'amayobera imunsi yashobora kuba ububyutse ejo bakagoma bwa bubyutse ntibugaragare hakavuzwa induru ariko bitavuze ko Imana yabataye ko Imana ifite uburyo yigira hirya gatoya rero dufite icyizere umbaje mu Rwanda dufite icyizere ko murimo w'Imana uriho kandi urahaguruka uko ibibazo biho bihaguruka n'ibyaha byinshi nako n'abasenga ro baba benshi iturebere abo tubona hano ngo twumve ko abakozi Imana baguye cyatone ko nta murimo w'Imana ugihari aba nabo mubona ariko hari ibindi bimbere ngo tarapfa kamera bayari rero nko mu Rwanda dufite icyizere dushingiye ko mu Rwanda wabaye genocide kandi genocide yakora abatutsi yabaye yakozwe na bamwe abakristo ko umunyarwanda watemye yarafitiri Kristo babaga muri korali barerekwaga barahanuraga barabapadiri barababikira abakorewe genocide nabo bari muri barabapadiri barababikira barabapastoro barabadice barabaki nubango ingeri zo gupfa mu buryo bw'uKristo n'ingeri zo gukora icyaha ku baKristo bari barimo ariko nanone intambara mu bahagaritse intambara harimo n'abaKristo sibyo kandi twabonye umukoroneri lieutenant koroneri wahawe shingano none se buri atwe nago twamwirata mu ngabo yego none niba ari umusirikare w'ingabo wabohoye igihugu harimo nabandi kandi asenga bivuge ko nabo harimo abasenga cyane barahari benshi turananeje ubundi ku musozi aho twajyanye niba bahari bahari mu ngabo zabohoye igihugu hakabaho na nyuma nabandi bantu bihase gushaka Imana harabaye ubumwe n'ubwiyunge abantu basabana imbabazi barababarirwa bamwe barafungwa abandi baranafungwa awinangiye wese winangiye yarakatiwe ariko wasabye imbabazi yarababariwe uko rero twese twabayeho u Rwanda uko rwari rumeze uyu munsi ukaba atari ko rumeze Robert turi Kigali harasa neza naha mu cyaro ubona dutuye abona ko ari ku mujyi n'icyaro ariko ni umujyi bivuga ngo icyizere kirahari ibyabaye ko bitazongera kuba kandi uko hari ishusho yako ko hari hameze uyu munsi dufite icyizere ko nitoro gikomeje rero ntago nashatse kwereka ko hari byasenyutse ariko bikongera bikwibuka n'ubu ngubu hari ibiro bisenyuka ariko dufite icyizere ko n'ubundi dushingiye ku mateka hashize turizera ko itorero rizamera neza mu gihugu cyacu mbese urebye ubuhanuzi buza cyane bugamisha ku murimo w'Imana ubwinshi kusanga ari imbuzi biri guterwa n'iki imbuzi ariko se buburira mu Rwanda bavuga ngo iki buvuga ngo iki okay byo ngibyo urabitandukanya n'u Rwanda na urimo undi wese arimo u Rwanda harimo wa mupastoro udakora ibyaha mu Rwanda harimo wa muhanuzi udakora ibyaha ariko mu Rwanda hari nabandi bicaga bishi bakora ibyaha ubuhanuzi rero nkeka ko bumanuka buvuga bari bivuga ngo nawe wagerageza kubikora abamaso turi mu bihe bigoye ibihe rero bibwirwa ni bisatirisi yose ntago ari mu Rwanda honyine nuvuga ngo turi mu bihe bigoye aho abantu bose basenga ro bagenda bagwa kandi umurimo w'Imana ugenda unanizwa muri za leta turi urananizwa duhanganye n'izindi mbaraga tugeze muri cya gicu gutotezwa usenga utotezwe uyu munsi ariho ko itorero ry'u Rwanda hari ibundi Rwanda rwari rudafite ibi bicaniro by'abasatanike rudafite n'isengero zabo ariko zimaze gutangira hari insengero eshatu z'aba bagabo
Okay, harimo rw'abatinganye ku rw'abandi rw'abasatanika harimo nk'uruba nkuru uri hano za Kiyovu. Kiyovu kiriya cyaba kiri. Hari urundi ruri za gice cya Bugesera. Yego. Hari urundi ruri mu bice bya za Kamonyi. Eshatu. Niza abatinganyi zigiye kuvuka. Zimwe ziraho zirafata urubyiruko zikabaha scholarship kiri hanze muze. Ariko ziracyihishahishe ku Rwanda ntibaramenye. Abo rero bashinzwe ariho umwanza azana akavuyo ko kugira ngo yangize aya matorero y'abanyamwuka n'abahanuzi uyu munsi ashobora guhanura ntibatwumve. Ariko ntibabe banashyikiraho umurimo w'Imana. Ariko bano bantu bakora ibyaha n'abasambanyi bakayaba. Ako uzi kuba umuntu ari bugusambanye kandi ukanamwiherana n'ibyo gusambanisha si ikibazo. No kuvuga rero ibi byose biba kugira ngo itorero ry'Imana risambuke kandi ntago bibaho kwese avuze ngo ndubaka itorero ry'Imana n'amarembo y'ikuzimu ntago azaririmbura nuko azarisenya. Bivuga ngo barashaka bavangavange abantu bose mu matorero urubyiruko basore inkumi bavangavange bazana ibyaha bakora ibiki none nawe usigare wumva utagishaka kujya gusenga ariko nuhura na wawunda akaguhendesha ibifatika ahubwo ati hano twe turasenga ugende wowe uzi ngo ugiye gusenga kandi hari nta kintu uduhakura kubera iki ko hariya mende birashoboka ko nuruyoboye tumama kubwa n'umusiribateri akona n'umutinganyi ati numu pasteli n'uyu ntumuzi ntashaka kunamenya andi dushaka kunjira ntago nigisha inyigisho ituma abantu tujya mu buzima bwite bw'umuntu ntagari ngombwa icyo gihe rero usange ni kukavuyo kariho ariko itoro ry'Imana mu Rwanda ndetse no kusi yose irakataje kandi kuva na kera na nyiraryo akiriho akiri ku isi ryaratotezwaga kose bari kwicwa ubwo ejo wundi cyantangaje muri Isirayeli muri parliament yabo bashaka gutora ngo itegeko yemeza ko umuntu uzajya uvuga Yesu rwose ngo azajya yicwa abaturage barasakuza ati reka reka nta mahano yababaye muri Isirayeli. Isirayeli iriho ubu ntabwo ari Isirayeli ya kera. Iyo mpamvu Abayuda bose barobiyegeranyaho bari bagaruka gukora Isirayeli nshya ariko bagomba gukora umurwa mushya wa Yerusalemu. Abahari rero bari bose nabo baravangira. Yabo bo ni babandi bintuza barokotse bibabere abandi barokotse b'i Sodomu ni Gomora bari vanze. Bose bayobowe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bose byaha. Nose urusengero rwa Satani rwa uvuze eshatu zaje zikora zite. Nabo babayimwa Bibiliya nta kibazo. Bararirimba agahimbaza agahimbaza ari impimbazo zisigaye ziriho ubu bagasenga bagakora bakasokosoma rega abantu baba baranze kureka impiya baba bavuga bakavuga ariko hari ari amajambo itasoma Bibiliya hari mirongo imwe n'imwe baba baragiye bakuraho bo badashobora gukora nk'uko nabubu bagifite ibisigisigi bataragenda burundu bari no musengero ujya gusanga ntashaka kwigisha gukora ku cyaha agora kwigisha iyo utaboshye kugira ko bakuboshye ibindi ni imyuka ni imigisha ariko rya jambo ryo kuvuga ngo ihana icyaha cy'ubusambanyi ntacyo usanga ahaguruka yigisha mwirwa muvuga ibi ibyo bavuga ni uko yabyumvise ariko rya jambo ryo kwigisha icyaha ntaryo bivuga rero ngo n'abandi nabo baracyahara ariko bagishakisha nibaye itorero ridatanga amaturo nk'uko babishaka bakinga bagataha bene aya matorero ntabwo aba mu cyaro ari mu mijyi ni ibintu biraho kuko Satani akunda ibintu bya kaka rero nabo baraho barabikora ku Imana yabo ninda rero biracyari aho biracyari mu gisusirane ariko ari igihe bigiye kujya ku mugaragara bakora Imana by'ukuri akagaragara aba bose uzasoza bahunga bajya Kenya bajya Uganda bajya basoze bahunze leta kandi leta ntacyo abatwaye ahubwo banze gukora Satani ku mugaragaro banga no
no gukizwa ngo bigaragare. Gabo hano ikabuga yambwiye uburyo yahuye n'aba Freemasoni and then ibasa n'abamuyo asa n'ubakorana nabo mu buryo bwo gusenga baza no kumwinjira bagera mu rugo birangira bamutandukanyije n'umugore ntiyagenda ahubwo umwe akajya mu cyumba cye n'undi ki numva neza neza idini rya Satani ryatangiye kera mu Rwanda icyicaro cyabo gikuru kiri hano za zanyera hano uciye ntunga ahantu hari Shalom Gahozo batanga amafaranga afatika tangana mu modoka meza abo bo bari hariye hari isanga ugene ntunga bita kuri Shalom Gahozo rero abo ngabo baragutandukanya cyane niyo gomeje nawe bagusezeranya barongera kugusezeranya ubundi bushyashya rero hano bamaze kuza we n'umugore ariko bakora ishobora byose babaho babaho mbese bafite imyizerere ihambaye imeze uko rero ni igihe cyo kuba maso. Pastor hanyuma kuri ejo bundi nabonaga ndetse n'abantu benshi batera commentaire ubona zisana n'izubwoba ndi mu bahanuzi ati abahungu imyaka 10 na 10 kugera kuri 28 ati aba bahungu rwose mwitonde cyane n'ababyeyi banyu mwitonde. Ya urakoze cyane ubwo uributsika ni byiza yo wahanuye ibintu Imana bagucishijemo kugira ngo bivuge keshi bari ari imbuzi kugira ngo uburire urubyiruko mu byukuri Imana impiri yerekwa yanyerekaga ko harimo ikibazo ku mwana imyaka aba bana b'imyaka 18 hari uburyo umwanzi ashaka kubambika umwambaro uyu mwambaro ashaka kwambara n'umwambaro ushobora gutuma bubwabo nta gitekerezo kizima bahavamo akaba ari abantu bahora batekerezwa bakoreshwa uburetwa rero icyo gihe yo watangiye kujya muri ubwo buryo gukoreshwa uburetwa nta jambo nta n'ubwo ushobora gufata umuryango ngo uyobore neza usa nkaho ubona ko muri wowe mbese uhora uteza amaboko kwangirika mu bwonko. Hari ndashimira umuntu wampaye amakuru w'i Burundi aravuga ati wenda bimwe sindi bivuge ariko yarambwiye ati ibi mu Burundi byaratangiye yaranyandikiye amagambo ngo ndatangaye ati ibintu uvuga ati hari ukuntu uvuga ibintu tukaba twari tubifite twego ubwacu rwihishwa atari ko ndatanga ati ibintu mu Burundi leta ndayishimiye irabigenza gutya na gutya na gutya atari ukuntu wabajyana bakabasinyisha bakakora gutyo ati bundi nabwo ati ubona ari abana bumva bageze mu gihe bumva ko bazatungwa n'iby'imiryango yabo yakoreye mu by'ukuri umwana w'umuhungu w'imyaka 15 niri ni nako n'umunani amaze kuba umusore Imana rero imubonamo icyubahiro kandi Satani ashaka kumukoresha uriya n'umunyembaraga niyo abantu barokrita bajya mu gisirikare bafata abo ngabo bakajya kurwanira igihugu abakiri umusore Satani nawe arashaka kubafata kugira ngo abagire ingabo ze bamukorere ko baracyafite imbaraga rero nicyo Imana yashaka kugira ngo wowe umufite umusenge nkuko n'umwitaho turi mu masengesho dusenga ndetse vuba ahangaha turajya dusoza amasengesho nanone icyo kintu cyo tuzasengera two tuzasengera aba bantu dusengere n'abantu Satani yafashe mu gwate. Numva perezida hari hose bavuga bati si n'urubyiruko gusa urabwiye abantu ati mureke gutegera abantu amaboko rero urubyiruko ruziyica ntago nzabishyira ku gihugu ni rwo ku giti cyarwo kuki kuko mura numva discours z'umukuru w'igihugu uvuga abidushishikariza buri munsi munsi ku munsi ya igihugu cyacu ni cyubahwe uko cyo mu buryo bufatika cyo gikora ku buryo gisansibiriza urubyiruko kwiteza imbere ariko se mu isi y'umwuka niko biri agiye ntago ndeberera ibyo kuri leta nta kibazo ariko mu isi y'umwuka cy'Imana ivuga ko uyu muntu ashobora no gukora ntagire icyo yinjiza agakora cyane agakora ariko agasoza agwije umuruho ariko urukumva twe
twebwe ku gihugu tureke kuhareba twebwe n'imigihugu kiguhawe ubushobozi n'uburenganzira bwose ahasigaye nahawe urakora nima ndi gukora kujya ntari imbere ndabigenza ne hari kitari kugenda neza hari imbaraga z'imyuka mbizinze kamiye kuzigobotora ubifitemo uburenga ubuhare ndi kunywa inzoga amafaranga mpembwa nayo nkira mu mufuka uruhare rwo kugira ngo have ni wowe nta uruhare ku gihugu gusa kireka tugarutse kwa bano bantu bakora bino bigo bino bya BDF bya ki byose bishinzwe urubyiruko ubu ni wowe wenda dushobora kuvuga tuti leta kuki duha amahirwe mwebwe mukatwima bimeze bite kireka aho dutunza gatoki ariko ubundi ahandi igihugu kiba cyatugenjereje neza buriya nabwo ntago turi bubatundegaho gatoki yaba BTF bikora ibikoranye na leta hari igihe umuntu ashobora kuza asakana ingwate ako areba mu bitekerezo bye mu mutwe we ko ntacyo azamara kandi bishobora no kwenda n'abayahaye nabo ubwa bugasanga ntacyo bagezeho icyo twe twirebera ese uyu muntu uhawe akazi agasoreza koko akumva ko weekend agiye kumara muri boite abyina akajya mu biyobyabwenge ese utekereza n'umuntu wicara ahantu ariko za mbaraga zagufunze ubwonko ntizemere ko iterambere ryawe rigeraho rigera umukuru w'igihugu ashobora gukora wendaga n'ibyo bigo bya bigagerageza uburyo bwose bitanga ubushobozi ariko ubushobozi ugiye kubuhandi icyo tureba n'uyu muntu ugiye guhabwa ubushobozi satana arashaka rero ko uyu muntu arashaka kugira ngo imwicejo he hazaza ihice ni ukuvuga ngo nibo ubona baragenda kandi n'umuntu wicara rwose akumva ntashoboye kandi ni umujene none yanagerayo ugasanga atangiye kurya karuswa kitungana ubusa kuki ntahaye agaciro uwo mwanya hawe ugeze ku myaka 18 nta gitekerezo kizima ufite aha ni handi uzasanga akurwa mu kazi ariko wamureba ugasanga ntayizigamiye n'abakobwa barayariye yabyaye hirya no hino ariko nta n'ubwigeze abateganyiriza aho rero hose ya mu buryo bwite bwa leta n'umubyeyi byakora ariko noneho twe kureresha abana bifatika ikimane twerekera duhangone mukanguke muhumuke mumenye ko muri iyi myaka hari umwanzi ushaka kwitambika iterambere ry'abana banyu ibyo ni byinshi rero hano ku isi no mu Rwanda Rwanda ngo ruraryoshye igihugu cyiza kigira klima nziza kabisa n'ahantu ushobora kuza kurira amafaranga kandi n'ahantu ushobora gusengera Imana hari imisozi myiza hari ahantu muze dusengane tubereye maso rwose biragoye n'ukuri biragoye cyane ni byinshi ariko nano tugomba no kubicamo rega uyu munsi urabona ari byiza ariko nahashize habatubanjirije nabo hari bafite ibibakurura amaso nabo bari bafite ibibakurura amaso bari bafite ibibakurura amaso rero bagomba kubicamo nawe ugomba kubicamo ntago uzirinda kuko utafite ibikugusha ahubwo uzirinda igihe ibikugusha bihari yego kugira ngo bihagararemo umusirikare ntagagaragarira igihe urugamba rwarangiriye agaragarira mu rugamba yatsinze urugamba. Bawe nagiye mbona muri commentaire bamwe bagira bati ni indi ntambara sigiye kuba bagiye kwiyambazwa. Ariko babifashe nk'atari intambara ariko ni intambara n'urugamba. Nabyo ni urugamba rwo mu mwuka. Ko twe turabasirikare twogejwe mu maraso ya Yesu. N'urwo narwo ni urugamba. Bishobora kuba urugamba rw'umubiri, bishobora kuba urugamba rwo mu mwuka. Abamenye. Twarekeraho gusobanura ibintu by'Imana. Tivate gutyo kingenzi wo mufite sengere ndahera kuri wundi imbere ndagusengera n'undi wese use turamusengera nawe mfite uwawe turamusengera n'umusore uri kutwumva ntategeze kuba musengera nawe asenga ashyire hati menye ko hari bimushakisha ibyishye yeye urubyiruko rw'ubu ngubu utagiye ku buhanuzi n'iki kintu kigutera ubwoba cyane cyane ejo hazaza nabanebwe nago bafite gutekereza ibizaba ejo hazaza k'umuryango wabo bo barireba bareba kunda n'imyambaro no kumva na ambiance yabo ariko ntibareba barasohora ariko ntibashaka kureba aho bakura batinda basohora ariko ntibatinda kugira gute gukora numva binteye ubwoba kuko bakagombye kumenya ko ejo habo harabategeje kandi bo hategereje ntabwo hategeje ababyeyi babo
nibo hategereje hari kigera ari kigihe ugera muri umusore uyu munsi ukabutumva ariko akaba ari giye kizagera zanzira waciye mu buto bwa utagirwa inama zikakugaruka zikaguruka igihe uzabutangiye kwitwa papa zirakugaruka nubwo washaka umugore mwiharaje ibintu byo gushaka ejo ukamwirukana cyangwa ugasohoka kwigendera ukazana undi ariko umenye ko ugiye ugenda witwa ko warutunze undi mugore iyo ugiye kwa gatatu bwatandukanye na babiri uyu nuriho wa gatatu barushiki ugasigara uri mu bihe byo kwicuza ingaruka z'icyo wabibye rero mu rubyiruko mwagombye kwirinda ingaruka mugashaka uburyo murinde byukora byose ukabuze ko icyaha cyose ikiza cyose giye gifite ingaruka zaba nziza cyangwa zaba mbi yego murakoze kala gaciyemo hanyuma nibyo twari turi kugarukaho kuki twavuga ku murimo w'Imana nibyo byose birimo kuko dufite urubyiruko rutameze neza murimo w'Imana nta gukorwa mu iminsi gusa nejo hazaza twaba dufite umurimo utameze neza twari turi kuvuga ku bantu bakoresha ino myuka mibi urubyiruko narwo turi kuvuga nubwo urukureba gutya ruri mu byasabwe pasteur mu byasabwe kuko njageza kugana n'abantu benshi batandukanye ugasanga leta zimwe na zimwe za hano ku isi no muri Afurika bitewe n'ibyo abayobora bashaka abenshi bari kwihisha inyuma y'abano bantu twavugaga ba Freemason n'abandi boshi bakabaha ibyo bakoresha kugira ngo barangaze urubyiruko gutekereza ejo hazaza gutekereza igikorwa urukumva rero no kuba maso mu buryo bwinshi baba bashukisha amashuri babajyana mu mahanga ako nkawe amahanga ari ijuru akumva ni byiza hari n'ahana karibo basore beza bakabishyira mu bigo ko wajya kuragasanga akaza akora na ubwe ntago ntaka kubuta ariko guhagarara hano utambutse umuntu ugahembwa amafaranga harya na niko ukora gusa kumbirwa rasabwe icyo cyo ndemeranya nawe za leta zose nyinshi zikoresha urubyiruko yewe n'amatorero nayo ubwayo akoreshwa izo mbaraga nayo usanga yararemye urubyiruko hari timu y'urubyiruko iraho itunzwe n'ibyo itunzwe n'ibyo akumva ko azavugaga agatunga umuryango wo kabuze ngo n'ibyo biraho ariko ari ikintu kiri kibyishye twari ruko bona mu bakozi b'Imana ruko bona ihwitse abapasteri nande bose ubona ihwitse ya ahari inkongoro niho n'intuza n'inyoni ziteranira ibisiga biba kandi giti cyeze nicyo batera amabuye deka pastor wo mu Rwanda bashonje igihe kirekire ubu rero bamaze kuhaga barahaga umwanzi nawe rero abafatiye kunda no kucyubahiro ariyo mpamvu ubona ruho abagusha ariko abariho agusha bigeze kuba abakozi b'Imana bigeze gukorera Imana bigenda neza bigeze kuvugira Imana baravuga bigeze guhanura hari abantu njya ndeba nakwibuka ibihe bakoze nakwibuka ubutayu basinze umaganda karangije ko bashoreje mu nzoga sheje mu ndaye ejo barinda kubambika mwarasenze ba bishop mwarasenze ba prophet pano ubu ngubu ryaje ariko uyu munsi mushoreje musubiye kubirutse nkimbwa nyine ntago bihwitse ariko biranababaje ariko tugomba no kubyakira amenye ko buruko agenda asubira inyuma harundi ruhaza buruko urenga harundi ruhinguka inyuma yawe ibyo ntago tugomba no kubitakaza mu mwanya wacu kuko nibiturangaza nibyo nabyo nibiturangaza ibyo nibishaka kurangaza umurimo w'Imana ariko ntago tuzarangara kuko buri muntu wese narushaho gushaka Imana yihatire gushaka Imana ashaka ubwami bw'Imana ibindi byose zabyongererwa ndarufite kubera ko ufite icyizere kandi muri urwo rubyiruko si bose mubumvise ubuhanuzi bashobora kuba harimo umwe ushobora kumva agafata n'ubuhanuzi akabufata
akavuga ati nabwumvise gasenga imana ikamurokora pastere kana muri tureke kubarushya katabare kure numva ino minota irabihagije ku bantu bumvise ikiganiro iragiye kibamarira rwose ndaza gushyiraho nimero zanyanga kugira ngo waza gukenera byinshi birenze ku kiganiro aze kuba yabavugisha kereka nimba hari ikindi mwashaka kutugezaho iyi mikrofone nayiguriye abatumirwa nacyo ndabashimiye nshimiye abantu bose kuri baraka imana ibaho umugisha cy'ingenzi nuko dufatana amaboko muri urugendo rugoye unyiyambaze nkwiyambaze ariko icyonzi nuko dusunika imitsi tukazagera iyo tujya murakoze cyane sawa namwe murakoze imana ibaho umugisha murakoze cyane namwe amen.